ngo mwatangiye kugenda mubibona ku mashusho mugenda mubona ni umugabo umaze kubaka izina mu bijyanye na sinema nyarwanda bitewe n'ubuhanga agenda agaragaza mu mikinire yiwe bitewe kandi n'ubuhanga agenda agaragaza muri filimi yagiye yandika amazina ye yitwa Gasasira Jean Pierre benshi bamumenye nka Rukana Ihene ni umwe mu bakinnyi ba filimi nyarwanda babimazemo igihe kandi akaba afite abamukunda batari bake nkuko bigenda bigaragara muri filimi yagiye akina yagiye agaragaza ubuhanga ndetse n'impano idasanzwe mu gukina filimi rero ni byinshi ngiye kukubwira kuri uyu mugabo afite amazina atari make muri uyu mwuga kubera gukina filimi nyinshi nka Bwanakeye Kigufuri Rukana Ihene Kanyamanza Kirihahira n'andi mazina avuga kandi ko yakuza akunda gukina umupira no gucuraga ariko nyuma akisanga umwuga wo gukina filimi ngo anasa naho yabifatanyije cyangwa se yabitangiriye muri club zo kurwanya ibiyobyabwenge akiga mu mashuri yisumbuye kuko bakinaga udukino dutandukanye dukubiyemo inyigisho zo kurwanya ibiyobyabwenge rero imikinire ya kenshi ikunze kuba iri mu rwenya ariko ni inyigisho mu kiganiro rero yagiranye n'ikinyamakuru Inyarwanda yababwiye ko abakinnyi ahuza nabo kurusha abandi mu gukina ku isonga ahashyira nkunda banyaga Jean Paul abakunze kwita Babalao cyangwa Muzehe Kevin yakurikijeho kundi muhanzi cyangwa undi mukinnyi wa filimi bakina bikagenda neza ari Papa Sava bamenya Irunga ndetse n'abandi bagiye batandukanye naho rero mu byo yagarutseho n'ibijyanye n'ubuzima bwe bwite yavuze ko nta mugore agira ariko afite umwana w'umukobwa ufite imyaka 10 yongereho ko nubwo ababyaranye batigeze babana mu nzu imwe nk'umugore n'umugabo rero magingo aya ari gukina filimi y'uruhererekane yitwa Kirihahira y'umukinnyi cyangwa se akaba ari umukinnyi w'imena muri iyi filimi ikaba inyura ku rubuga rwa YouTube bwitwa Ubwiza Entertainment Pictures ni ukuvuga ko ari we uri gukina yitwa Kirihahira muri iyi filimi rero y'uruhererekane ikubiyemo inyigisho zijyanye n'amasomo mbonezamubano ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ikindi rero nakubwira nuko uyu mugabo Rukana Ihene amaze kuba icyamamare mu mafilimi nyarwanda aho amaze gukina filimi nyinshi cyane kandi zagiye zikundwa n'abatari bake ubuhanga ndetse n'imyandikire nibyo bigenda bigaragara muri filimi yagiye yandika zagiye zikundwa cyane n'abatari bake ikindi nakubwira kuri uyu mugabo nuko kuri ubu ngubu rero aracyari ingaragu nubwo afite umwana w'imyaka 10 nta mugore aratunga akaba afite inzozi zo kuzagira ku rwego mpuzamahanga mu gukina ibijyanye na filimi nyarwanda nibyo rero nakubwiraga kuri uyu mukinnyi Rukana Ihene iyi ni Kigali Real News tukugezaho amakuru y'abastari bagiye batandukanye y'ibyamamare wagiye ukunda wica usabwa kura subscribe maze tugende tubana gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye mukomeze kugira ibihe byiza rero turabakunda cyane.